nyine ngiye gusohoka muri stade se ndasohoka Tuzarega nakoreshe Benzema ariko kuzana mu by'Europa. Kinyarwe mbwa mu miliyoni na miliyoni. Ukajya gutsindwa ni muze ariko waje kare. Muzi minota bamaze iyo. Nari umwe akoshe. Sukwiruka nka se barimo. Hari ibindi bakoze. Nese ni igihano bari kuba. Ikibazo bintu ntabwo byabaje. Uyu ni umunyamakuru uri kubivuga ntabwo nzakuraho ukora yanga uzanyandikire mbabwire izina rye rwose na radiyo na televiziyo byose akorera akorera ibyo bintu byose radiyo televiziyo aravuze ngo yanga apeli umunyamakuru kandi arazwi noneho nta nubwo mwese mwabishidikanyagaho Massa. Udasabwa igikona na aperi mu mwitozo abakinnyi babakubise ibihano nyuma yo kunganya bari kubabwira ati ariko ubundi nkamwe kubera iki mutsindwa n'indakare n'imbabare mugawutsinda mugawusha penaliti mugatsinda igitego cyo kurarira gusa ntabwo nabyemera uno mujama ni ruwanga uyu ni ruwanga uraho hirya ho kabiri turutse hirya we ntabwo ari bwo aho ngaho barashizemo kuriya nakubwiye ngo unyweho nkaba mbona umaze mu maso ganze uko atabaho ntabwo uhaye ngo unywaho seri uziko nari naranywaho nari nyuma yo gutsindwa n'imbabare aperi hano bakinnyi bakubise igihano bari kwirukanka nk'abari Ruhanga yashizemo yararangiye mwamubonye Ruhanga za mukinnyi wo hirya uturutse wa kabiri uturutse hirya ibumoso ni Ruhanga
Thank you.